Imana ishimwe. Reka duhereze umuhanzi wacu twatumiye Mico Myiza aririmba indirimbo 3. Icyubahiro ko yagize neza iteka ryose. Munyemerere nsomere ijambo hanyuma nindangiza ndirimbe. Amen. Ijambo riri mu gitabo cya Yobu ibice 23 n'umurongo wa 14. Aranditse ngo kuko ariyo isohoza icyo nategekewe. Yego, kuko ariyo isohoza iki ariko mwambabariye murasa neza mumeze neza turi mu nzu ya data ntabwo turi hahandi nta mpamvu rero yo oya reka ibikurimo. Haleluya haleluya. Reka ibikurimo nyine bikugaragaza uburyo Yesu ashimwe. Kuko ariyo isohoza murimo murabivuga buhoro mufite ubwoba. Ntabwo ari ibigeragezo, ntabwo igira ibigeragezo gusa. Haleluya. Ntabwo igira ibigeragezo gusa kuko ariyo isohoza icyo nagize gute nategekewe ngo ndetse ifite n'ibintu bimeze nk'ibyo bigahe Mana yanjye reka ndirimbe nicaga ariko yagize neza koresha ubundi nakiriye. Haleluya. Nababwiye ngo nkunda ko umuntu anyita umukristo cyangwa se umukozi w'Imana kuko iyo mvuga ijambo ry'Imana mba numva ndi fiyeri y'ibyo ndimo kujya gute kuvuga. Haleluya. Yagize neza nukubera Imana. Haleluya. Nukubera Imana, nukubera Imana, akakanya nukubera Imana, tuyishime nukubera Imana. Ugira icyo urema kandi warangiza ukagikomeza. Garde presidentielle zijya zikora ibyazo ariko turagushimiye kuko tukubonye nk'Imana igitondo cy'uyu munsi. Turagushimiye ko no mu ijuru ingabo zaho zakoze ibyago. Turagushimiye aka kanya keza uduhaye. Twumvise byinshi, haracyari n'ibindi byinshi. Ukuboko kwawe kwiza gukore ibirenze ibyo dutekereza mu izina rya Yesu. Amen. bahuje
haleluya, izina ryawe cyubahiro. Kandi bimeze nk'ikime kimanuka ku musozi Siyoni, aho Uwiteka yahaye umugisha niho bugingo bw'iteka, amen. Kandi bimeze nk'ikime kimanuka ku musozi Siyoni, aho Uwiteka yahereje umugisha niho bugingo bw'iteka, amen. Bimeze nk'amavuta y'igiciro cyinshi yasutswe ku mutwe, agatemba mu bwanwa bwa Aroni ndetse no ku misozo y'imyenda ye. Bimeze nk'amavuta y'igiciro cyinshi yasutswe ku mutwe, agatemba mu bwanwa bwa Aroni ndetse no ku misozo y'imyenda ye. Haleluya, Mana ishimwe. Bimeze nk'amavuta atari umuti. Nimuhimbaze Uwiteka nshuti mwe, muhagarare mu nzu y'Imana, tuzamura amaboko tuyatunga hera, iye rihabwa icyubahiro iteka. Nimuhimbaze Uwiteka nshuti mwe, muhagarare mu nzu y'Imana, tuzamura amaboko tuyatunga hera, iye rihabwa icyubahiro iteka. Bimeze nk'amavuta y'igiciro cyinshi yasutswe ku mutwe, agatemba mu bwanwa bwa Aroni ndetse no ku misozo y'imyenda ye. Bimeze nk'amavuta y'igiciro cyinshi yasutswe ku mutwe, agatemba mu bwanwa bwa Aroni ndetse no ku misozo y'imyenda ye. Bimeze nk'amavuta y'igiciro cyinshi yasutswe ku mutwe, agatemba mu bwanwa bwa Aroni ndetse no ku misozo y'imyenda ye. Burya dufite Imana, burya dufite Imana, burya dufite Imana. Bibiliya y'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko, yatuguye izina ry'imivume maze twita abahesha b'umugisha, kandi twari abana b'inzoka none yatugize abere. Naho Umwami tuvuga iki? Yaranesheje intare ya Yuda, yaranesheje intare ya Yuda. Bibiliya y'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko, yatuguye izina ry'imivume maze twita abahesha b'umugisha, kandi twari abana b'inzoka none yatugize abere. Naho Umwami tuvuga iki? Yaranesheje intare ya Yuda, yaranesheje intare ya Yuda. Haleluya, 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 haleluya. Mureke tuyihimbaze tuyibyinira kuya kabiri, Dawidi yarayibyiniraga maze umunsi umwe akana umwambaro, erekana Miriyamu byigeze yarayibyiniye, tuyibyiniye birakomeye. Yaranesheje intare ya Yuda, yaranesheje intare ya Yuda. Mureke tuyihimbaze tuyibyinira kuya kabiri, Dawidi yarayibyiniraga maze umunsi umwe akana umwambaro, erekana Miriyamu byigeze yarayibyiniye, tuyibyiniye birakomeye. Yaranesheje intare ya Yuda, yaranesheje intare ya Yuda.
y'epfo amajyaruguru n'ahandi ibyo bihe yaratuganirije maze turanyurwa anabumwami tuvuga iki yaranesheje intare ya Yuda yaranesheje intare ya Yuda haleluya ndiho wacuso kuva gusa aranavuga tuvuye no mu majyepfo amajyaruguru n'ahandi ibyo bihe yaratuganirije maze turanyurwa anabumwami tuvuga iki yaranesheje intare ya Yuda yaranesheje intare ya Yuda anabumwami tuvuga iki yaranesheje intare ya Yuda yaranesheje intare ya Yuda anabumwami tuvuga iki yaranesheje intare ya Yuda yaranesheje intare ya Yuda anabumwami tuvuga iki yaranesheje intare ya Yuda yaranesheje intare ya Yuda. Haleluya. Mu bintu nkunda guhimbaza Imana. Impamvu ndacyafite imbaraga iyo ntekereje ko ndi mu murimo wa data. Haleluya. Ahagendwa n'amaguru njyayo, ahagendwa na taxi njyayo, yego, ahamanuka n'ahazamuka hose njyayo, yego. Murakoze. Reka nyiririmbe n'irubasha rugira igihangange kidakangwa n'abiracitse cyangwa byakomeye nayigimura kugira ngo tutazanya n'ibikomangoma ngo Uwiteka Imana yawe ndihoye. Yewe nzaririmba n'itere
ubujiji bwacu mbese ubwo butazageza ryari igihe cy'imbabazi kiradushiranye muze twihaniye aha tubabarirwe Yesu umwami umunyarukundo ntabwo atatugize imico myiza ko yirengagije ubwo bujiji bwacu mbese ubwo butazageza ryari igihe cy'imbabazi kiradushiranye muze twihaniye aha tubabarirwe twese nzaririmba nitereje urugire nti himbazwa Yesu himbazwa kubw'amaraso amenye i Karuvali nanjye nicaranye n'ibikomangoma nzaririmba nitereje urugire nti himbazwa Yesu himbazwa kubw'amaraso amenye i Karuvali nanjye nicaranye n'ibikomangoma nzaririmba nitereje urugire nti himbazwa Yesu himbazwa kubw'amaraso amenye i Karuvali nanjye nicaranye n'ibikomangoma tugufite ntitwifuza nimurenge abi wanjye tugufite ntitwifuza nimurenge kera abo twigiraga abo ngabo bari mu mahoro mami wanjye tugufite ntitwifuza namba haleluya bifite aho biva ntidupfa kuvuga gusa bifite aho biva ntidupfa kuririmba erega bifite aho biva ntidupfa kuvuga gusa bifite aho biva ntidupfa kuririmba umugaragu w'Imana Yehoshafati igihe kimwe yatewe n'Abamowabu agira ubwoba bwinshi ariko yibuka aho kutabarwa kwabo bijya biva akora ku Bayuda bose barapfukama batabaza ijuru naryo riratabara umugaragu w'Imana Yehoshafati igihe kimwe yatewe n'Abamowabu agira ubwoba bwinshi ariko yibuka aho kutabarwa kwabo bijya biva akora ku Bayuda bose barapfukama batabaza ijuru naryo riratabara bifite aho biva ntidupfa kuvuga gusa bifite aho biva ntidupfa kuririmba erega bifite aho biva ntidupfa kuvuga gusa bifite aho biva ntidupfa kuririmba
ashimwe. Haleluya. Hagarara hano mubwire ishobora byose, ifite ububasha n'ubushobozi, ifite amafaranga, ifite agakiza, ifite imibereho. Haleluya. Bifite aho biva. Amen.